Papa Sava. Yagiye aherayo hano hari ikora none se ahubwo reba aya macupa yashizemo ibintu ryari nese undi yadebarashije manu ndebera manu hano go yumva agira amatwi cyakamaye kuko we manu we manu bakundira tundi se kiriya wabanje ugakura uyu mwanda ahangaha ibintu kabigira eh uyu mwanda hano mucuruza uraho naye macupa amacupa nayo n'umwanda nesize yindaza yore decoration akiza aya na macupa naga ari umwanda ko mwamwereye ari kutubangamira okay sana kibazo eh none mbari ikintu kimbangamira nuko zano nkakirwana n'umuntu yeee umva byihorere ubundi wasanze madedeli akose ubundi papa sava aka kantu bashobokana bate urabizi papa sava n'umuntu wanga manyanga hava kagera ariko aka kantu wagira ngo karemye mu manyanga mano ni mano nagira ubugambo bajye bamwirukana ntibamwe yo hanuza iki ahoraho njyaranje na nakubeze hari gihe njye nicara yaza kunsabiga ngo barambwe ati wabwiye madedara kaza kunsenga nuko njye ngira ubwo yo ikindi gihe nazaza adahari nkaburunye ariko nago mukunda kabisa karashomoka kagera noneho uzingo uzanye n'umuntu ahangaha rewa akubaza ibibazo nk'umuntu wenda kuguha ibyiciro byo yagusebye none se uyu ni wa wundi none se namugurugira ari umutipe wigeze kuza yasohokanye n'undi mukobwa afite umugore baza hano eh noneho kamanuka babonye karatangira ariko se ntumbwire ko uyu nawe n'umugore wawe se tipe gacire se katwe ngo sahoga hambirwa aka karamuraburiza nk'umuntu mukoga ntubizi niba bakorana nimba ari inshuti nimba ari muri uwo muri famiye hari ikintu mutabonye hano bamaze guhomba ariko nta ntebe nta meza nta baseriveri nta ahubwo se amaze guhomba uyu mugabo harya se mwagatumye ibyo kurya twamutumye we manu wa komande manu arumva se yasikiriya sabima Yo komandi geze. Karame? Karame nawe. Yo komandi geze he? Warakize se. None usigaye usengera. Warakize se warandwaje. Eh oya kakarwara kudasengera banza karakize. Kudasengera. Mwari mu eh kidomangira. Ya komande twagusabyiri iri. Eh ariko se sinababwiye nakanya kangana gutya komandi rwose ikabiraje. Aka Sibyo. Yakuzanga sinaguhamagaye. Uhamagaye. Ushiraho komande tugera anga komande yenda kuboneka. Okay. Noneho akanyereka tukagira kangaha kanone. Ukabaye gutse naro kabaye kabiri. Kubera iki kabaye kanini? Kubera iki kabaye kanini? Oya nacyo niba bibabajireka tukanganisha gutya. Manuva muri blague ba. Twagwaye komande ya brochette n'ibitoki n'ibirayi ibyo byakanyu uri kuzana uri kubikura he. Ariko kusabima uzikiraye kirahanga aha hari ikintu kitwikiraye none wumva. Hari ikirayo rya kiryoshye kurenza brochette none uzigitoki gihari injaje kivakikaresha urumva none kirasize uri kwamamaza oya ndi kubabwira nyine ibintu dukeneye inyama twatanze ngo mutwokereze nta kindi zirahari cyane ubugambo bwinshi hasa habura inyama kubizi none se wazizanye amasahari uzane komande bagutumye noneho sibyo harya sabima wanwe dukitunga kumwe ako akigwa ryo udupete nanwe uratwishyura kereka nze nzende ndende nyarutwe gusa manu tureberaho bigeze utubwize ukuri ndaje mbarebe ibyo nababwiraga ariko urayumira amahero nababwiraga ngiye njye mbona manu ari gakanga ngo kavisi mu mutwe buramo kafungu ninja nayibonye hano hantu papa sava amaze guhomba agiye gufunga kandi arazira iki nibi bicucu imana amasaha hafi abiri abiri n'igice teka komande na tin sa imana yaguze inyama none wareba ukuntu njye unzanye shishita nanga inyama ubu numva imana ari uvuga ati nabahamagaye ndababuze kanigenda we nafashe kimene na sha ibyo muha muri kwivugishwa nibi wagize ngo amafaranga mfite umwebwe mwana yasimbuka ariko sa imana nubwo mana agira amagambo nubwo ndoje kutugurira inyama kuva wabaho tinya imana nubwa mbere guze inyama nyine nabaguraga managira amagambo nabaguraga amasamake gusa nabaguriraga amafi gusa naze ni inyama aya sabima wagura wenda agapeti kamwe wagura iki ariko kugura inyama agapeti se kaba kavuye mu ki
Nikaba kavuye mu ikese. Ariko cyabaye no mwigezemo barabara. Nsubiye manu yaje. Ariko manu. Ngiye no kuzisigana igira muri gahunda zanje. Ariko ukeka ko piganzenzewe adacuruza inzoga? Noneho twebwe tuza hangaha kubera kunywa tukanarya. Ibi bintu byo kunywa inzoga zonyine. Isaraho zitari muri butike ho ntizihari. Chakora wagiye kunywera kwa piganze. Wema nu. Hawa serivise kwa piganze. Nga njanja yose. Wera guhazi. Nga njanja yose. Ye gukoko. Kwa piganze nzano kukabotu. Hawa serivise. Hachiriri tukunu. Uya. Na agu kwa piganze nze hachiriri. Ahubu kwa piganze nze. Urumba. Nyonyo njende beri mbele. Muma bingara ya osura hazi. Tura wonga ututu. We uundi kwa piganze nze ni mbele abijo ombi. Kwa piganze nze. Ushakisima ukaibona. Ushaka mamesa ukayabona urushinge urabona ibirayi urabibona oya binyama urumva nyuma ya kabotike hari ahantu nyine hari akantu ka kajaride gutya urumva ariko intebe zibari nyeya oya kwa piganze nze wabyeye akenshi wicara ku ikese cyangwa uce ku nyine njya ariko biraza hasohokera nyine ah ariko nuko ariko tureba ha VIP ko biri ubugere reka tureba nyine ha VIP ko biri ubugere ariko none wajya gutanga service nziza z'ikibazo cyabaye oya nukuri iyo atari manu wakiriye umuntu hano hano ikibazo ni manu iyo papa Sava ahibereye barakora abantu ba modeli yo bahari bakira abantu ba modeli na ba fo ariko kuva nta bose bose nta bose wenyu tabuka mu bakiriye babwira ati mumeze mute babakiriye byaryoshye kuva ntawe twabonye Ha umva singaho ndi mwaza kubibona Wema manu yose service mpamenyereje ariko manu mana yange mana rajagara Wino hano wano Uranyumve shiki se Ubunse kuki wari wahamagaye manu akabari wahaye kuma Nahamagaye muri Delhi sangari muri off Urumva Hamagara Veve sangari muri off Hamagara Fofa sangari muri off Ibintu nibi mari masabye inyama z'umunyu Ibintu nibi bibiri iyo ezari zirimo ibi bibiri ni ibintu n'ibibiri n'ubundi ni nyanya urazana commande twaguhaye nayo uzana cyangwa nyera nimero yahatungiye mubaze ngo ari sundi hatungi muhamagara za rundi hatungi sa hatungi ni we commande ushaka si we wotsa se muhamagara za tumwibwirira ko se ese manu ufite ikibazo ubundi ufite ikibazo nacyo ukira hehe mutakoze Twebwe turakora ariko guteze none se ubu ni muri kunywa reka kiriya mwe enjoying urumva harya mwari mwatse ngiye wase kakabe no kuri kwa ese ni guteje gode chevre isanzwe imara iminoti ngahe akoze ikintu cyabayo gode chevre harya ariko okay ari waruvuze ko imara iminoti ngahe tuvugisha uko nabaye naba mumazi iyo kinga saka kandi gato muje ya witubura mbere yuko nzana guhamagaye imana umbabarira wituburanye Uyituburanye. Duhereze nimero za hatunje. Yego, tumwibarize ngo bimeze. Mwibarize aho commande geze cyangwa utujyane tujye kwirebera aho bigeze. Cyangwa na wase hano. Keretse niba nibizonyama muri kuzokereza mu mwobo. Mundi subwo hatunje niba ari muri shuti burumva kuki muba mutamamagaye. Basha ko bagiye kurangura ariko tugeza. Kuye ariko nkubwiye ko inyama zuzuye. Cyangwa oya hari no kuri hari no kurugera ahantu mukabaru gasanga na kintu kirimo. Komande bakayitumiza hanze yego urumva cyane ko meze bameze nk'abagombye n'uwo n'abakozi n'abimana kwa pasava koko shanje rero n'ubwambere nange n'ubwambere mbonye abantu bivuga mbahe inyama zidahiye umva manu ziduheraho ziduheraho inyama mbisi ziduheraho eh cyangwa hamagara pasava ubundi pasava Hamagara papa Sava. Magara papa. Cyangwa umpe nimero za papa. Oya mwibarize. Mani mero za bose ngiye mwibarize. Akose dafi no umuntu umwizo umuntu y'Imana koko. Bivuze iki? None se n'uje gusenga. Bano gabanya amagambo. We hamagara papa Sava. Ni naje gusenga. Se dafi urumva nano hari ubwo njyamuriza umuraburiza kwa kirimbuzi se. Ni cyo ni iki? Sayima wone wakoze ahanga. Bya bindi by'ubugambo umuraburiza kwa kirimbuzi. Kirimbuzi rakwirindisha. Yego rawo so cyo kirimbuzi twamuvuye uko ndamutse mvuze ko umuntu anwera bukamara inshuro zirenze 10 nta nimero ya boss agiye oya urumva naye namakosa yacu kubakiri urumva giye kosa nafite ndamutse mvuze ko sa Imana yasohokanye dafi urumva nabanyozi kosa ariko none se sa Imana wano urumuntu mwiza utabeshye none se manu ni wakoze ahanga ahantu ndagasohokere mu gihugu boss arahari nta hari boss arahari nta hari boss yego boss uhe papa Sava arahari cyangwa nta uhari papa Sava rero ariko harya nimero za papa Sava Uraziduha nago ziduha oya papa Sava arahari nta hari papa Sava mureke kumuhamagara none mureke mbabwire sibyo ni muri abantu b'Imana se we tubaza niba turi abantu b'Imana we turashaka kumenya ngo Sabima hatungiye muri shute bivuze ikizi
Tafi nagume ishuti natunje. Bivuze iki nyire nsuri? Kidwa matunje nago mukundi ya mwajanga na service nziza. Tumukundira service yaduha. Nimba mukundira service nziza kuki mwumva mwamwirukana. None service irihe? Kuki mwumva mwamwirukana? Uramwirukanisha sadahari. Turamwirukanisha. Urumva? Urumva nyine kibazo cy'icya commande sibyo? Nago nanjye arije pe. Urabona aho kugira ngo ngende note inyama mba inyama zidahiye cyaba ikibazo. Hatungira nagiye kureba ikintu kitwa match. Hatungira naryimana mwijo. Nukuvuga ngo akireye umupira rero ntago araza. Ariko ari hafi. Uburonda mutsemba bwiye ngiye tukabigira papa Safa ko icyo kibazo cyabaye mwamwihangana. Nese bukuvugiye twicari aha ngaho amasaha ne tumaze muri kano kabari hatungi nta uhari. Nta uhari pe. Inyama nizokejwe. Ariko imbaburiraka. Inyama nizokejwe. None se nkubo wakigoryiwe kutubwira ko nanyama zihari cyangwa inyamazi hari ahubwo nago zokeje inyamazi hari nese kutabitubwiye ko none se wigeze kutubwira ariko nababwiye ko inyamazi hari imbere ahubwo ngababwira ngo akanya mukavane gutya kaze gutya mukagire gutya nimero za boss ya papa Sava zishiremo nimero za papa Sava papa Sava zime reka nze bebe uga papa reka nihamagara madederi oya madederi nawe ine we zime cyamamagara reka nze nimero za papa Sava uga papa I'm not going to be able to get a little bit of a Usegashinzwe udushinzwe nawe udushinze hejuru ushaka iki irehe bigihe tumaza amasanga hano kwaka komande batubwira badusiragiza na uri kumanga manga wanitse umutima aho ngaho yamba yanga yihatse ngatawoshya ari umusaza ati batuntu ugikora aha ikiriya mu byo kirangane namwe muba mubyuka mushingirira abantu uri kuvangwa gake akaba kareba nk'embwe n'inyamugihuru ubwo se ngaho reba urakoze amasaha tumaze hano ariko sha ubundi akazi harya ngo karushi saba eh bundi mwamuzi cyo mwaje gukora umuntu araje ngo agiye kureba hano kandi basobanurwa iki ngo ndeshave ni uzi kwibotsa muri ikaritsiye nawe nta mwake uvuvuzera nyigo kubete mu kuri uwo mutiba I'm going to go to the telephone. No, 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 Ese tujyende cyo gusobanura nyine ibyo nari ndibamubwira. Umva, muno. Kusatu. Umva nkubwire. Nagira ibintu biri bukunde. Tujyende ujye kwisobanura. Umva nkubwire. Sibyo. Nge sasa birirwa banuka ngo hejuru yawe. Nge we nyimara kubona defense. Nyimara kubona defense. Akukanye nise mbiwa. Ukubaza umu gufata. Umu gufata abataka. Sibyo? Agafata umwata kuzi gukina nka Ronaldinho Bernard ne Ronaldinho Bernard aramufata amuvana mwiki cyane se ko babakina n'ubuzima babaza amafaranga tuba twatanze mukora iki se sha buretse ya mana we no no wa muhungu nuzi yacanga ba iriya chipe bari bayiguze baba babahaye n'amafaranga agacanga yajya gutaramuza amagatela lugulu ma mungu wa none se hatu ndamwirukana uwo muntu wirukana ninde nyine umutoza ndamwirukana none se washinze iki ibintu yadukoreye umva koko cyako iri gufata ma nago bana babandi bakina kuri kane
uri umukinyi wa kane afata umukinyi wa kane akagera ashiramo abagufi noneho abarebare akandi aribo bataka bagomba kujya gutsinda akabavanga n'abanyezamu umukinyi wa kane niwe bataka akabavanga n'abanyezamu sha koko amafaranga ndamwirukana none se hatu iyo kipe yawe nizamu yarashize n'abanyezamu banga reba nubona mbo hari wa munguzi gukina nka mese sibyo wa muhungu uzi gukina na mese na Zinedine Zidane bamukuyemo kandi mukuru reka kubwiza kuri ibyo niri kwivugisha urakubitwa umutoza ndamwirukana none se wugira ikipe ivangurirukana umutoza aho bashoye mangahe ariko ubu amafaranga tuba twatanze uza amafaranga yari angahe wehose ese ubundi uruhe bwoko bw'umutoza ngiye kugira ngo nzasere ku mipira wo kugira ngo nzasere ku mipira kubera uriya mutoza uramutoza bazangushyire ajye ajya gutoza kwene zirisha imyumbati zitembeye ajye ajya gutoza cyangwa azajya gutoza imbogo n'ukuntu zijombagurana muri pariki ariko imboga zijyamira ibiti zigahano uramutoza gutoza abantu wapi ariko atu n'umutoza abafana bazamwigisha ngiye kuzasara n'umutoza abafana bazamwigisha uko abafana ntabwo ari ibyo ngibyo kuki kubera iki niba ngiye ikipe yanjye nyikunda singomba kwifana sha none se wowe wirukana washoye imanga imwe iyo kipe kutari kuyavuga oya banze umbwire umutoza ugiye kwirukana umuhemba ngahe washoye imanga imwe iki abatoza nkabari bakwiye kujya gutoza ifuku bakazitoza uburyo zigomba kujya zitwara ibiyiko n'incomba byuma uburyo zitwara ibiyiko by'abantu zibijyana mu mwobo ntabwo uramutoza kwe gutoza ndamwirukana none se hatu ubundi wowe wakinnye iyo kipe wenda koko gatwe kawe wajye ushyira umupira kikajya mu tantuka wasinga tutanera gahe tanyikoreza umutwaro mwikore nka ukwikoreza ukumva wewe wari uzi ko umuntu ashobora gufana akaninera wowe wowe uzi ko umuntu ashobora gufana akaninera akikaritase ukinera wowe wari wafana ukagwara mu nda wowe wari wawe pumba no mu mazanyi ndamwirukana uriya mutoza none se hatu ubuse ko wisha akazi yatungiye urimo urafana sibyo wisha akazi umupira n'ubundi igihe wabereye wararangiye kare wisha akazi urasobanura iki bosi utabeshye utabeshye urabeshye urasobanura bosi babirya gute se babirya gute ra bosi si uvuga n'ibyo muri se ikintu icyo ufite manunkange manunge n'umwana ndamwiruka uriya mutoza ibi ni ugukina ku buzima bw'abantu umuntu utoza abantu ubundi mutoza mwiza afite ukuntu atoza abantu akaba ati mwebwe mwitoze mujye muragenda mushoti poto ni mushoti poto muramezamenya ko muzatsinda igitego mugende mutere umva gabanya amagambo twabyumvise kandi ngenda numvise umwirukane nyine twabyumvise uriya mutoza ngenda narabyumvise ubundi abandi batoza ngo bakoresha abakinnyi jimurasitike uriya mutoza abakinnyi ntibajya bakora jimurasitike manu umva nkubwire ndakwirukana umva wa mugabo aho kugira ngo uzaturwaze imitima aho kugira ngo uzatume dupfa nabi impindura n'inzagasha n'ikintu byanabaye ibindi reka bose aze umubwire ko nyine uri bumwirukane boke bose nyine aze umubwire ko ugiye kwirukana umutoza boke ntiwasanga wenda mufatanyije n'ikipe simbimenye boke ese njye abakiriya bazanye ariko bandukanye hejuru ngo wagiye gufana wenda bose wasanga barashoye mu ikipe kandi manu kakira kintu wagira ngo cyariye uruhira ako muntu wari yuruye wakina ako se atu turahamagara oya tuvugisha ubwo sibyo wibeshya sibyo wenda ngura umufanuka ukazi sibyo mbwira amazina y'abakinnyi batatu zimwe ikipe yawe batatu amazina y'abakinnyi batatu zimwe ikipe yawe fata bizarya abandi bakina akina ibikibo fata porojo sibyo fata vonyoro sibyo fata nyinya se ntabwo umuzi iyo kipe kamishwa itsinzwe ngwiki kamishwa itsinzwe none reka nkubwize ukuri nanjye ugize umutoza iyo kipe ntabwo nayitoza konde nsubiramo ariko njye mbabaza mano induru mpamvu uri gutera aha ni induru ki ariko nyine fata wiriwe wiriwe bagira bari ndakubaje wiriwe ndese bose nureba ukuntu asa urabaza ngo yiriwe hehe nubibona reba ikipe bagira ngo inyama za bagira bari funze hari ihene ndese niho babazi oya ni ihene ngo yarishimye ngo yagiye kure hatu ntugashake kuncumusa mpereza amafaranga yanjye mbesire abakiriya baje ahangaha babuze inyama babuze ibitoki babuze iki mpereza amafaranga naguhaye ujye kuzana ihene hatu
mpereza amafaranga naguhaye ngo uje kuzana atungigira vu amafaranga amafaranga boss amasagonda abiri rwose pe iri ya chipi irabikora irabikora rwose amasagonda abiri ndahita nguha n'inyungu zayo n'inyungu boss je rwose ndanayakuguriza ubwo uzayampanyaguremo ikipe irabikora kandi uvuze yatsinzwe hatu nago uvuze ko watsinzwe irabikora ko mpereza uzayampanyagure mihara uzayampanyagure mpereza amafaranga nawaye ujya kugura ihene mano umupira urangira mu minota ingahe ndakungukira rwose imbabare iri ya chipe irabikora nge se hari rangi ubona nisize ahubwo weho tubwire umupira urangira mu minota ingahe ukaza ukazisanga amafaranga amafaranga the betting ariko ndakubaza umuntu umukorane uratinyuka mugafata amafaranga yanjye mukajya kuya betting ariko nge amafaranga nashaye muhanu urayazi izina ry'Imana ninde wamuhaye uburenganzira bwo kujya ku betting cyangwa kujya izina ry'Imana ishobora byose ntabwo rero mukorana ni nge boss ariko urumva nyine nari nkoze ku kimenyetso cy'umusaraba ngo rero ko nabeshye hatungiye avuye ahanga afashe amafaranga agiye kuzana ihene ibyo gusa ibi bindi sinzi aho byabereye pe sinkubeshye Nizera y'Imana boss kandi rwose hatu uracyahese we ugaruka ndakujya heso ndafuze ngo icyo ushaka kujya heso icyaraho wabuze amafaranga umuntu atakaze yarimo gushora mu mushinga urayazi ariko okay urayazi boss reka njye gucana karama Umva ita wicara icara honga manu wowe cyangwa njye ndavuze ngo cyangwa njye nano ko njye ndanayi nayitobora ushaka ukina na business yanjye n'amafaranga yanjye n'abakiriya banjye iryo shisho mwari kuramo nkari mani gikubite boss gikubite ariko njye nago nubwo njye ndeba n'umupira noneho urebe narikire n'abakiriya rwose banishyuye amafaranga bayanishyuye nakubwira ngo boss sinamusengeje mundi boss niko nange ariko nange namusengeje amanode akunda kugutuka oya ariko hatungiye nene usibye cyagiye tuvuga ngo ni mugufiya negeze no mutuka utabashye akunda amanode akunda kugutuka oya akunda kugutuka akunda kugutuka nase ringe yarazwe hatunama yavuze ngo mucacye mbasire rata boss hatungiye yaravuze ngo ngikamyo yaguca hejuru ngo nimenye ngo ko yanahanyuze so wabivuze se bari gicuma se cyari nyeneye amafaranga n'aye uje kugura ihene Nawe soye nashinze ibijyanye n'iki nibikorwa byose hano nyeneye kusobanura ukuntu abantu baburi inyama mpaka aho bamamagaje bamvuga mu izina abantu baburi inyama gute wagiye wazanye n'uwo abantu baburi inyama gute sanga telefone sarafuze ngo sanga telefone message ya debate se je ibintu na twat bose sarafuze ngo tusobanure abantu baburi inyama gute abantu baburi inyama gute n'ukuntu ngana nk'inyama ya rwo nge nakumanya ngibeshye samwereke ubeshye mwereke bose suvuze ngo amubaze abantu baburi inyama byagenze bite manundo kugira ngo uzankore mije Chiba ngo kirapfana gusa ubuse ubuneje boss abantu babiri nyamagute wanjijeho Iko hatu agahara kabe wagiye gufana hute Ninde waguhaye urushyi ubundi Ninde waguhaye urushyi Meza boss gusa Ngo bazacucu boss ukuntu byagenze Ngiye ukuntu byagenze Ngo ninde Agicucu Ubuse nitubura kazi rwanda tuzajya hehe ngo mbabwire komanda y'indagara z'imanisi indagara z'umunyu n'isombe nazi kose ntabwo nakubwiye n'ujye utahana imitwe abana babyaye barye neza umugore arye neza ahembere none ntibirimo kunkorera uri gufata amafaranga yanjye naguhaye ngo ujye kurangura ukajya kuyashyira muke muri betting hatu muri betting abantu hano bagataha banuka badafi banutse bakidomange banutse ukeka ko ntabyumvaga wowe ntabwo nabyumvaga bagututse wabyumve bagututse ndagira ngo rero mbabwire mwese ahangaha urumva mbishyura ari uko nacuruze urumva wowe utahana iyo mitwe ari uko ihene zabazwe hano ndagira ngo mbabwire ngo mwikoreshe inama muze ko mu mwanzuro niba mushaka gukora ahangaha cyane mwa mudashaka kuwakora kandi mwandika imyanzuro yose inyemeza ko muguma hano cyangwa mwese mbirukane mwese mbi Subiramo mwese mbi kane cyane dukora inama se nyine cyane neza dukora inama cyane neza dukora inama anu cyane dukora inama urumva kugira ngo akazi ka boss kagende neza mukora inama ikomeye wewe wagicucu sirijwe ejo
urumva hatungi rero sibyo kugira ngo hatungi se ndatungikaye wowe wavuze mukora inama navuze ngo mukora inama sitarimo discipline urumva bishoboka siramo discipline mukora inama mbuze hatungi rero sibyo